Ubushomeri koko. Umuntu azajya yirirwa hano izuba riri kumena imbwa agahanga. Gusa ubu ni ubwenge mfite koko. Ah, musaza Lemusi. Ah, bimeze bite, Bruno? Ibintu byanze. Umva se. Ureba inzara, ndagaswe. Nanjye ndi ku gakakaru ka danger noneho. Nese wose mbere uko washinze idini byagenze ute bwabateka? Wa kintu we, bya dini ryanjye se, abakristo ntabwo bari gutanga icya 10 n'amaturo sha. Rwose ubwo tubigenze dute, man? Ahubwo amafaranga yarabuze, ariko se Amafaranga yarabuze. Amafaranga yarabuze. Bapoza amafaranga afite. Ah. Cya gisaza ngo ni ishidofu we. Uzi ifungo gifite? Narabya munsi y'igitanda ndeyomererwa. Tuyibase. Ngese niba papa arora umugwayi, njyewe ntabwo nakwiha umutungo w'umuryango. Umuntu ntabwo yamurangiza, mwana. Nkazatekeshwa iki? Nkatekeshwa iki? Umva, reka nkwereke. Reka tuyarye ku bwenge. Wowe ugiye kwisarisha. Maze ni insara ese ubwo nsariye rimwe ntabwo Aya. Oya, nshobora gusara Umva rimwe. we, ni ibintu byose, ubundi byose bipfira mu mutwe. Wagenda narumvishe ngo iyo umuntu akoze ikintu ari ukwikinisha birangira bibaye. Ah, biterwa n'icyo wita kwikinisha. Wowe uzafata uzisarisha, urumva? Noneho nurangiza kwisarisha, urumva, njyewe nzahura na vieux wawe yamitemo bwati. Noneho njyewe noneho nsigaye mfite umwuka wera. Noneho muce amafaranga. Noneho naramubwiye ejo bundi nawe kuko turi kuganira turi kuyishyiga. Namubwira ati: "Ah, wa mushuti wanjye bitire munsi washinze idini." Ah, arabizi. Noneho nusara nzaza musengere. Ahubwo uzi ko uwo mutari wa kintu, ahubwo nca agaceni ngiye gutegura. Wowe genda utegure. Bwakora mudahuye se? Ntabwo bwakora tudahuye. Ahubwo ko tugenda duhite tubikora kiriya kintu, duhite tubona amafaranga. Nawe Umva. wakintu. Ikinywa naribi, mwana. Nanjye wowe genda. Ako kantu ntabwo ari sawa nk'ikinywa, ntabwo ari sawa cyane. Oya, wowe genda nawe. Ubwo se mvuze ngo iki? Shit. Fuck you, vieux. Wa vieux, wa vieux, urimo ngo ndagasa. Njyewe uzakubita umuntu ubibone se vieux ataje. Kubera iki cyana noneho cyawe kirwaye kira? Vieux. Urwana rwasaze. Aho telefone se, vieux? Fata izo Urwana njyo. wasaze. Fata izo njyo. Njyewe nabaye umuhanzi kera sha, ntukajya mu muhungu wawe. Noneho kandi Fata izo Ibyo njyo. bamuhereje. Za. Nyiranjyujyurji ah maniga. Nyamara uyu mwana maniga zo. ndamushakira Fata izo njyo. abavuzi. Ah. Ndirimba indirimbo. Fata izo njyo. Oya mfaya. Fata izo njyo. Za nyiranjyujyuri wa vieux. Kanze mpamagara umuntu. Oho da. Mushakira abavuzi sha. Fata. Wowe wasaze. Ya, basi. Uri kumva uri muzima? Wasaze wowe, vieux. Hasaze wowe. Iki cyana kuko gisa ariko ahongo we. Ariko se kuri kwivugisha nabo byagenze bite? Reka wa muntu, nahuye n'akaga. Eh, njye wumvuye kubwiriza ubutumwa. Nari nje kukureba nuko ni ibyago, umwana wanjye yasaze. Pokateka, uwo turamusengera. Uramutse ndabizi se neza nimba arakira basi. Kubera Imana. Nuko umwana wanjye arankubise. Uwo turamurambikaho ibiganza. N'icupa nari ndi kunywa ararimenya. Arakira mu izina rya Yesu. Mbyizere. Haleluya, oh, amina. Ngaho se tugenda umumvure wo Vuga uti kabyara. amina. Amina, amina. Genda musengera mu izina rya Yesu. Kabyara, ubu umuntu aransaranye. Mu izina rya Yesu, arakira, arakira. Nuko umwana wanjye yasaze ko kabyara. Bro, inshuti wanjye. Kuba umwana wawe wafashwe. Pate. Pate. Mu izina rya Yesu. Pate. Urabona umwana yasaze. Kubera Imana. Rezete. Re. Fata izo njyo. Tuza, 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 tuza. Ese wo kabyara we, ngambwira. Rezero. Uwiteka Imana aravuze ngo ntabwo mutanga icya 10 n'amaturo. Ngo ntabwo dutanga icyacu Nta n'amahanga. cya 10 n'amaturo mwatanze. Mushaka iki? Mumveho. Mumveho. Ze ni amahembe bamutereje, ni amahembe, ni amahembe. Cya cumi n'amaturo Yishimisha. We n'umuvura rwose ndayaguha. Ubushyuhe. 5000 uri kumbwira ntabwo byashimisha Imana re. Ndaguha angahe? Nanjye ndaguha. Zana amafaranga ashimisha Imana tumuvure. Ndaguha 20,000 wakabyara. 20,000 ntacyo byakora. Reba azasara ibyo byose azagera. Ndaguha 50 wakabyara, ngaho bikore. Bikore ndayaguha. Reze tere veze ire detaye ire detaye kubera Imana mu izina rya Yesu, mu izina pukatika. Zamura zamura avanse, zamura avanse, zamura avanse, zamura avanse. Reze tere shimisha Imana vuba vuba. Oya zamura zamura ariko zamura zamura avanse, zamura avanse, zamura avanse, zamura avanse. Alhamdulillah. Kuko uri Imana igira neza, uri Imana ivuga rikaba, yategeka bigakomera, Imana idakangwa n'ibidacitse, uri insabitsa rumba, uri ikiganzamarumbo, resete iretetaye. Uwiteka Imana aravuze ngo agiye kubavurira umwana wa pukatikakina na Yesu, byose biramuvamo, byose biramuvamo, muvamo, muvamo. Fire! Fire! Ariko yacitse intege, andi ndayashaka kubera Imana. Nutayazana arasara, noneho azasara. Umwana ndayaguha wakabyara. Utazazana Umwana wanjye arambabaje. azakwica. Umwana wanjye arambabaje. Re. Ako yakize. Umfasha inshuti yanjye, izi bintu byari byakubayeho. Uzageze hano ryari? Ah, shasu mbere nagukumbuye, nza kugusura nsanga none ureba ibintu byawe nawe na papa wawe arambwira. Akantu se wakaguze he? Yewe uzi ko yongera, ariko ibi biyoga ni ukubivaho mugakizwa, mukakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Ese hajya we nagusomaho pasi? Oya pukatika, nabaye pasiteri. None Nta kibazo wakabyara. Ibi hari aha kera. Kandi murakoze pe. Ahubwo reka njye kumugira inama Nta kibazo. y'ukuntu azajya yitwara, Ese papa byagenze? atazongera gusara, atazongera Ese gusara. njye nari meze Umwana yasajijwe n'iki koko mwukabyara? Njye nari meze gutya. Ewe Birakunze we. umva se zirariye noneho. Zirariye we, zirariye, turakize, turakize. Zirariye, noneho. Hajya baguhaye angahe? Ah, ni makeya. Baguhaye angahe nyine? Senkani. Iki igiceri? Ay, ntamfasha ese pasiteri bamutura ibiceri bisakuriza Imana. Baguhaye angahe? 50,000. Eh. Okay, turakize. Tarana aho ngaho wowe. Ah, Mpereza 50,000. Oya turarya gato. Oya, sha, byihorere, reka kuvuga None se nta n'inkoko turarya? Ibihumbi se. Ariko se Bamwe oya, yabo oya, utanyibagiza, uretse. utanyibagiza sha ndabaza. Rwagwa dusize. Bambwira urwagwa dusize yo mana. Nigize pasiteri. Sha mpereza amafaranga 30,000. Mpereza ibihumbi Mirongo ingahe? 30. Ngiye kuba muhaye avance. Avance yangahe? Papa agwaye avance yangahe? Kwanza njyewe reka nakubwira. Ni nanjye yahaye. Ni njye yahaye. Ni njye yahaye. Muntwaye amafaranga ya.